ikaze uri kumwe na ngero tsanipuro kuri zana 250. Ahangaha iyi nkuru ikomeje guca ibintu ku mbuga nkoranyambaga hirya no hino. Uyu musore usanzwe ari umuyobozi wa Miss Rwanda, ariko ahangaha akaba yafashwe na Libo agafungwa akekwaho kuba yarajya hotera bamwe mu bakobwa muri bootcamp. Ahangaha hari umunyamakuru witwa Samuel. Uyu munyamakuru Samuel, umunyamakuru wa Royal FM mu kiganiro Face of the Nation, aherutse gutangaza ko afite inkuru yijimye cyane itarigeze ivuga mu irushanwa rya Miss Rwanda. Yongeye kubyibutsa abantu kuri uyu wa kabiri nyuma y'uko umuyobozi wa kampanyi itegura Miss Rwanda atamu muri yombi na Libu. Tariki 17 Gashyantare 2022 nibwo umunyamakuru Samuel Byanse Becker yatangaje ko afite inkuru yijimye rwose itigeze avuga na rimwe. Yavuze ko igihugu n'isi bikwiye kumenya iyo nkuru. Yongeraho kandi ko abantu benshi batazayemera, ntiyigeze asobanura iby'iyo nkuru iyo ariyo ndetse na nyuma yaho ntacyo yigeze atangaza. Agusa yasabye abakobwa bitabiriye bootcamp muri Miss Rwanda agutinyuka bakavuga kuri babonye bazi. Nyuma y'uko urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha Libu rutaye muri yombi umuyobozi wa Rwanda Inspiration Backup. Iri rushanwa ritegurwa n'iyi Rwanda Inspiration Backup itegura Miss Rwanda akurikiranwa nanone ibyaha bifitanye isano n'ihohoterwa rishingiye ku gitsina ryakorewe abakobwa bitabiriye irushanwa rya Nyampinga w'u Rwanda. Byanze Becker yanyarukiye kuri Twitter yibutsa abamukurikira atwitinga ko muri Gashyantare 2022 ubwo irushanwa rya Miss Rwanda 2022 yaririmbanije habura iminsi mike cyane ngo hamenyekane uwegukana ikamba ryaje kwegukanwa na Muheto Nshuti Divine. Byanze Becker ubwo yatangazaga ko afite untold story kuri Miss Rwanda akavuga ko ari inkuru yijimye cyane abantu benshi batazemera inkuru igihugu n'isi bikeneye kumenya. Bamwe bamuteye imijugujugu ndetse avuga ko rwose bayimuteye harimo abari bishyuwe kugira ngo bamuvuge nabi. Ku mbuga nkoranyambaga uyu munsi yibukije abarenga 2024 bamukurikira kuri Twitter yutwitiye yo mu mezi birashize ati ninde wubwiye inkuru Claude Karangwa mwene Karangwa yafashe twitiye Byanze Becker yo muri Gashyantare abwira abamukurikira ati ababwiye nabi Becker nimuze mu musabe imbabazi. Ibi byose bibaye mu gihe Ishimwe Dieudonne Prince Kelly uyobora Rwanda Inspiration Backup tegura Miss Rwanda yatawe muri yombi nawe na Libu kuri uyu wa kabiri tariki 26 Mata 2022 akekwaho icyaha cyo guhohotera bishingiye ku gitsina abakobwa bajya mu marushanwa ya Miss Rwanda mu bihe bitandukanye nk'uko ibinyamakuru bitandukanye byagiye bitangaza n'umuvugizi wa Libu Dr. Murangira. Thierry yavuze ko Prince Kelly afungiye kuri station ya Libo ya Remera. Iperereza rirakomeje kugira ngo hakurwe dosiye ishyikirizwe ubushinjacyaha. Byanze Becker muri Untold Story yagaragaje ko abakobwa bitabiriye umwiherero wa Miss Rwanda aribo baba abatangabuhamya n'ibyo avuga. Gusa yavuze ko nanone bafite ubwoba bwo kuvuga ibyababayeho nibyo babonye. Uyu munyamakuru avuga ko yaganiriye n'abakobwa bagera kuri 7 bamubwira gahinda bafite gusa bamubwira ko batiteguye kuvuga ukuri kose kubibera muri Miss Rwanda. BBC nanone yanditse abakobwa 4 bitabiriye Miss Rwanda 2021 na Miss Rwanda 2022 aribo bashyikirije Libu ikirego cy'uko bahotewe muri Miss Rwanda. Inyarwanda ko mwegeranye ikiganiro na Byanze Becker ari naho dukesha inkuru bamubaza n'ibi inkuru itaravuzwe yateguje abanyarwanda ko hari aho ihuriye n'ibyo umuyobozi wa kampanyi itegura Miss Rwanda akurikiranweho na Libu. Ndetse tunamubaza impamvu atigeze atangaza iby'iyo nkuru kuba yaravuze ko hari abanyamakuru banga gutangaza ukuri kose ku irushanwa kubera ko baba bishyuwe, nawe akaba ataratangaje iyo yise untold story. Twamubajije niba nawe yarishyuwe. Ibisubizo byose by'ibibazo biri mu kiganiro twagiranye. Byanze Becker yavuze ko impamvu yatunze gutangaza inkuru ye ari ukubera ko inkuru zicukumbuye zitwara igihe kinini cyane zikurikiranwa ndetse zigasaba n'ubushobozi bujyanye n'amafaranga. Yavuze ko yateganyije gushaka umukobwa yohereza muri Miss Rwanda 2023 kugira ngo amunekere ibibera muri iri rushanwa byose. Uwo mukobwa yari
kuzitabira irushanwa nk'uko abandi bakobwa bose bitabira, ariko umwihariko we nuko yari kuzaba atajyanwe n'Ikamba gusa, ahubwo yari kuzaba ajyanywe na misiyo yo kuzana amakuru y'ihohoterwa rishingiye ku gitsina rivuga ko ribera muri iri rushanwa rya Nyampinga w'u Rwanda. Uri kumwe nanjye Kelote, ibindi kuri iyi nkuru turaze gukomeza tugenda tubibagezaho. Ciao ciao.